Turabasuhuje abakunzi ba Rubavu Buy and Sell, mukomeze mugubwe neza cyane aho muherereye hose. Namwe abakunzi bacu kuri channel Rubavu Estate, wowe wakoze subscribe ni sawa, naho dusuye bwa mbere utarakanda kuri subscribe nawe ubikore, kugira ngo imari z'ibibanza n'amazu bigurishwa n'ibikodeshwa mu karere ka Rubavu ujye ubibonera ku gihe. Uyu munsi rero ni nk'ibisanzwe, twabatembereye tubazanira imari nziza cyane, ubutaka bunini bugurishwa bufite ubuso 3250. Ni ubutaka buherereye mu karere ka Rubavu, muri Rugerero, hafi y'isoko rya Rugerero, ahantu heza cyane ku muhanda, bukora ku mihanda ibiri, imodoka iyo ari yo yose ibugeraho, kandi ni metero nkeya cyane uvuye kuri kaburimbo. Ukoresha nk'iminota 3 yonyine kugira ngo kuva ku butaka ugera kuri kaburimbo, kandi hari umuhanda mwiza cyane, bukora ku mihanda ibiri. Ni ubutaka rero zoning yabwo ni ubuhinzi, buri ahantu heza cyane, kandi ubuso ni bunini, metero kare 3250. Ni hanini rero, turi kuhagurisha amafaranga atari make, atari menshi, miliyoni 25 zonyine z'amanyarwanda ubu butaka bwawe ubwawe, kuko ni hanini, ni heza, ni ku muhanda, haragendetse, ni hafi ya kaburimbo. Waduhamagara ubu butaka ukabwigurira kuko ntabwo buhenze kandi buri ahantu heza cyane. Ku batahazi neza rero, uzamutse ugeze ku isoko rya Rugerero kuva mu mujyi wa Gisenyi, urenze ku biro by'umurenge wa Rugerero ugakomeza ukazamuka, hari urusengero ruhari rwa ADEPR ruri mu kuboko kw'iburyo uri kuzamuka, ubwo ni ibumoso umanuka uva muri Mahoko, ukinjira muri uwo muhanda mwiza cyane rwose, ni hafi y'amazu, bari kuhubaka amazu imbere yaho. Ni ahantu heza rero cyane ku buryo kuhagira ubutaka ufite umushinga runaka ushobora kuhakorera ubuhinzi, kuko nureba neza ibigori birimo birashishe bimeze neza cyane. Ushobora no kuhororera cyangwa se n'indi mishinga waba uteganya, kubera ko ubuso ni bunini cyane, kandi no mu minsi iri imbere birashoboka ko hazahinduka no gutura, kubera ko hegereye amazu kandi ni hamwe n'amazu neza neza, kandi hakora ku muhanda, ni heza rero cyane. Waduhamagara kuri nimero zacu 078 11 75 255. Izo nimero ushobora kuzihamagara, ziba ziri no kuri WhatsApp, ukeneye ibindi bisobanuro ku bijyanye n'ubu butaka cyangwa se hari ikindi ushaka kutubaza nka Rubavu Buy and Sell, waduhamagara cyangwa se ukadusanga i Rubavu ukatugana aho dukorera mu mujyi wa Gisenyi, ubundi tukagufasha kubona ibijyanye na real estate mu karere ka Rubavu. By'umwihariko ubu butaka rero bugurishwa miliyoni 25, buri ahantu heza cyane muri Rugerero aho tubabwiye, kandi bukora ku muhanda, bufite icyangombwa cy'ubutaka kiriho ubuso 3250. Iyi mari rwose ntiyagucika uramutse ufite gahunda yo kugura ubutaka bunini mu karere ka Rubavu, by'umwihariko muri Rugerero, ukaba ufite budget ya miliyoni ya 25, ahantu heza ku muhanda, imodoka iyo ari yo yose irahagera kuko ni heza, umuhanda ni mwiza cyane kandi ni hafi ya kaburimbo, ku buryo ni nka metero 200 uvuye kuri kaburimbo, urumva ko ari hafi cyane cyane. Iyi mari rero ntigucike rwose, ni sure deal, ni imari, ni heza cyane. Duhamagare kuri izo nimero zacu ubundi uhigurire. Tubafitiye n'ibibanza byiza rero cyane hano muri Rugerero, tubafitiyeyo n'amazu meza cyane hano muri Rugerero. Wowe ukeneye inzu rero, ukaba ukeneye ikibanza cyangwa ubutaka nk'ubu ngubu, waduhamagara ubundi tukagufasha kububona, kubera ko turahari ku bwanyu, tuba tubagezaho imari nziza cyane kugira ngo mwigurire. Wowe ushaka kugira UPI ikwanditseho by'umwihariko yo mu karere ka Rubavu, yaba ikibanza, yaba harimo inzu, yaba ubutaka nk'ubu ngubu, ni sure deal kabisa, uze wigurire hano hantu ukoranye natwe nka Rubavu Buy and Sell. Mukomeze mugubwe neza aho muherereye hose, abakunzi bacu, aba diaspora, abanyarwanda bari i Kigali, mu ntara zose zindi z'igihugu, n'abari hafi yacu hano i Rubavu, by'umwihariko abakunzi ba Rubavu Buy and